intambara irakomeye cyane muri Bakhamut, ni ukuvuga ngo video turimo zitugeraho ni izigaragaza intambara irimo iragaragara muri Bakhamut. Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV, ni very frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru. Intambara irakomeye cyane muri Bakhamut, ni ukuvuga ngo video turimo zitugeraho ni izigaragaza intambara irimo iragaragara muri Bakhamut. Bakoresheje imbunda impande n'impande za SS 300, ku ruhande rwa Ukraine bagakoresha za himalo, zose zigerageza gukubita bishashe by'umuriro gusa. Urebye intambara urabona rwose irimo irakataza, ndetse kandi koko inakomeye, utagira ngo ni ibintu byoroshye. Turi muri Bakhamut, nyuma yuko tuza kuva muri Bakhamut ndaza no kukujyana muri Kiev, urebe umuriro uri kuhakira hano muri zino ntaruko ari ebyiri, Luhansk ndetse na Donetsk, niho tuza kwibanda. Ariko kugeza ubu ngubu turi muri Bakhamut, nguhaye ikaze, ngwino tubane muri aya makuru ndetse turebere hamwe ukuntu bimeze hano mu kibuga cy'imirwano muri Ukraine. Ushobora kuba ari ubwa mbere, waba ari bwo bwa mbere wari ugeze kuri Rwanda Paparazzi TV, televiziyo imwe rukumbi gusa kugeza amakuru yo mu Burayi, Afurika, muri Amerika, Aziya, muri Asia, hose hose. Ni ukuvuga ngo nta makuru yaho yose twe tuba turi nayo iyo urebye mu bubiko bwacu urayabona. Ni byiza ko mwakomeje kwitabira kugendana natwe, ndabashimira cyane. Wakanze subscribe wese, Imana ijye imumpera umugisha kuko ntabwo ahwema kuba ari kumwe natwe mu makuru. Katwihute noneho tubanze turebe uko imirwano ihagaze hano muri Bakhamut. Imirwano irimo irabera mu birometero 23 uvuye muri uyu murwa mukuru wa Bakhamut. Uyu mujyi wa Bakhamut ni ukuvuga ngo niwo cyane cyane urebye Abarusiya bashaka kongera kugaruka kurungurukamo ngo barebe ko bashobora kuba bana wisubiza bakawirukanamo ingabo z'abanya Ukraine. Hari hashize igihe kuva ingabo z'Abarusiya zava muri Kherson, baragiye Abarusiya baragenda baricara ndetse baratuza, nyuma y'uko bari babonye ko ingabo zivuye Kherson zari zarahafashe n'abari bari hano muri Bakhamut. Ndabyibuka neza bari batangiye kwinjira muri uyu mujyi wa Bakhamut, nyuma babonye ko Kherson ingabo zihavuye, nabo babaye nk'abacika intege bahita batangira kwibusanya basubira inyuma, ndetse Ukraine profitera mu kavuyo itangira kubakimbagiza irabirukana ibajyana hafi mu birometero 50. Bagumiyo niho bari bamaze igihe kinini bibera kugeza ubwo noneho ejo bundi ubwo Perezida Zelensky yazaga muri kino gice cya Donbas, yagize gutya avuga ibice byose Ukraine igomba kwambura Abarusi, avuga ko ndetse na Bakhamut yifuza yuko abasirikare ba Ukraine bagerageza kuyirukaniramo kurekure, abasirikare b'Abarusiya ntibakomeze no kuyegera cyangwa kuyitungamo intoki. Ubwo yaganiraga nabo yababwiye impungenge zihari kuri Bakhamut igihe Umurusi yaba yibeshye yakwibeshya agafata uyu mujyi wa Bakhamut. Ni ukuvuga ngo uko byaba bimeze kose, aramutse afashe Bakhamut, inzira zose zishobora kubaza Ukraine yabonagamo zo kubaza yabasha kuba ibona ibirwanisho muri Donetsk, byanze bikunze inzira zaba zigiye kuba ikibazo gikomeye cyane, kuko hano muri Bakhamut ni ihuriro ry'imihanda, ndetse ni n'ihuriro rihuza imihanda yose igana mu bice byose ingabo z'abanya Ukraine zirimo. Mu makuru dukesha ikinyamakuru Global natubwira neza yuko igihe cyose Abarusiya nabo babasha kuba bafashe ahangaha ni nk'insinzi baba bagezeho cyane baramutse bafashe Bakhamut. Ariko kandi ntabwo byoroshye kuko hano harunzemo ibitwaro bikomeye cyane ku ruhande rwa Ukraine, ndetse no ku ruhande rw'Uburusiya nabo barimo barazana ibibunda biremereyeho nk'uko muri video nza kugenda mbashiriramo, nk'ukuntu muza kuba mureba barimo basubizanya, umwe akubita n'undi akubitira aha hafi ya bose ni ugukoresha imbunda ziremereye kugira ngo barebe ko hari uwashobora guhunga akava mu matwari arimo undi akaba yayisubiza. Ntabwo byoroshye, birakomeye, gusa imirwano irakomeye cyane. Muri kuno kurwana kwirije umunsi wose
ingabo z'abarusiya ntabwo bigeze bapfa benshi reka da hafu y'abasirikare barindwi gusa ku ruhande rwa Ukraine ni 12 batangiye kurwana n'ubwenge ku buryo noneho umubare w'abari gupfa wagabanutse ntabwo bashaka kujya kwa shitani kugira ngo hari uburyo bamenye ko kwa shitani hari inkoni nyinshi bashobora kuba barababwiye ko hari inkoni nyinshi ugezeyo bamukubita akabuno bakagatosa ubwo rero urumva ko byanze bikunze barimo barabyitwararika cyane kugira ngo batava mu mubiri bakajya kwita abashitani nayo ikahita ibaryamisha ikabakubita inkoni bimwe birenze ukwemera ngayo nguko rero yewe mba mpari 5/5 iyo muzajya mwumva silenge zanjye mba nkora mu makuru ntimukazitindeho cyane yewe mba ngira ngo rwose twitaramire kimwe nk'uko amakuru biba atari n'ihame cyane twebwe tuba tubagezaho amakuru mu buryo bwo kumva yuko dukunda umwuga no kuba dushaka kubatangariza ibivugwa ku isi ariko iwacu ntuzahasanga ikinyoma reka twebwe uzahasanga amakuru nyayo amakuru y'ukuri amakuru atari hivumbi nk'uko nyine byose muba murimo muragenda mubibona reka none twihute cyane tujye mu bindi bice nanone bivugwamo intambara ngiye kukujyana yene Kiev naho tubanze turebe ukuntu bimeze reka twihute turebe aya yandi makuru afitanye isano n'aya y'intambara nayo mube mukomeze muyakurikirane ariko cyane cyane tujye kwirukanka turebe ahandi hari imirwano ikakaye cyane z'ubwoko bwa 35 izindi ndege z'intambara kuva ubu ngubu hari hashize amezi menshi ingabo z'abarusiya ndetse na leta y'uburusiya itagerageza kuzamura indege mu kirere cya Ukraine kugeza ubu ngubu nibwo hongeye kuboneka indege zigaragaza za S-35 zije kugira ngo nazo zibombarite bice bimwe na bimwe yave ariko none ikintu gitangaje n'ukuntu none ikitwa ngo ni indege mu kujya mu kirere cya Ukraine ibi byo ni sakirirego ntabwo zigeze zirenga umutaru bakubise izi indege zikirekura iya mbere yari ikirekura bombe iragenda igwa ahantu yari ikirekura bombe ya mbere iyirekuye ntabwo yahise igenda igwa ahantu hameze nk'aho ya mbere yarekuye bombe yarihetse iragenda igwa mu ma industry yakoreye amamodoka muri Kiev ariko kandi nubwo yahaguye yaguye ku bintu bimwe yaguye mu mazu amwe bivugwa ko ari amazu yasaga na yarakinze yaratagikora birashoboka ko zishobora kuba ari nk'izi za industry ziba yenda zari zarakorerwaga mu imirimo isanzwe noneho nyuma zikaba zari zarafunzwe Meya wa Kiev Vital atangarije ikinyamakuru Moscow ababwira yuko iyi ndege yakubise yarekuye bombe yaguye muri area ibamo ama industry mbega ibamo amakorero ariko kuva iyi ntambara yagiye itangirira ya Ukraine ngo izi nganda batayemo izi bombe zari zimaze igihe kinini zitakiri gukora ngo zifunzwe iyo bombe niho yahise yinaga ariko kandi indege nayo yari imaze kuyirekura ntabwo yarenze umutara abanya Ukraine bahise bayimanura ndetse na ngenzi yayo bazikubise ntabwo zigeze zibasha gukomeza kuba hari akandi kazi zishobora gukora ndetse ngo zibe zishobora kurenga umutaru noneho zibe zakongera kujya kurasa handi gusa ibingibi byatangajwe na Vital ariwe meya w'uyu mujyi wa Kiev nyuma ministeri y'ingabo ya Ukraine nayo yatangaje yuko indege ebyiri za F-35 nazo zarashwe n'ingabo z'abanya Ukraine zari zigerageje kwinjira mu kirere cya Kiev bahita bazirasa ngo zari ziherekejwe n'amadrone atatu ariko amadrone niyo yabanje kuza yo bayarashe ataragerageza kurenga umutaru icyo nakubwira cy'Uburusiya buruko bucya uko bwira baragerageza gushaka indi tekinike yo kugerageza kwataka mu bice bindi bagifitiye ahantu bagomba kubanza gukubita ariko ikintu gitungurana nubwo bari gukomeza bagaba ibitero kuri Ukraine na Ukraine iragira gutya nayo igacishamo nayo ikagaba ibindi ndetse mu gihugu cy'Uburusiya mbese barabakubita n'abanya Ukraine nabo bagahengera bagakoresha imbunda
imbunda zabo za karundura naho bagahita bohereza muri icyo gihugu kugeza ibingi kugeza ubu ibi bikomeje gutera ubwoba cyane isi aho uri kubona ibi bihugu kimwe kirakubita ikindi n'ikindi nacyo kikavaye kikavumbuka nacyo kigahita gikubita ikindi nejo ndumva mu makuru yandi nabahaye naberetse ahantu Ukraine yarashe mu mujyi wa Rusia wapenza none yihatwika amazu menshi noneho sanga gusa hari n'indege yindi yari iri mu kazi ya gisirikare ya F-35 nayo bahise bakubita mu gihugu cy'u Burusiya abakurikirana iby'iyi ntambara ya Ukraine aba bantu barasa n'abari kurushanwa ntabwo turamenya neza iherezo ryabyo gusa icyo nakubwira cyo barasa n'abari guhimana umwe ararasaha nyunda gaturuka hirya n'unda akabarasha umwe akagira gutya gaturuka hirya n'unda akarasahanga gusa Uburusiya bwo rwose drone zabo zikomeje kubakorera akazi nubwo abanyayikrene batangiye gutahura gukomeza bazirasa ariko zikoza amabara menshi ku buryo aho bagiye bazituma henshi ntabwo zigeze zinanirwa aho zabaciraga muri humye byanze bikunze zahitaga zikora akazi nakubwiye ko izi drone kamikaze iyo baziyohereje byanze bikunze imaze kurakura bombe yayo nayo ubwayo ahiguye ihituturikana igihari nakubwiye ko iyi kamikaze nayo ikozwe mu buryo bwa misile cyangwa bombe kuko imaze gukora akazi rekuye misile imwe nayo ubwayo ahiguye ihita ihangiza ariko kandi ihagwa yari yabyiteguye iyiguye bayirashe nta kintu na kimwe ishobora gutwara ahubwo yo ubwayo yakoze ako kazi karekura bombe igahita igenda ikagwa handi nibwo ihita ibyangiza ariko iyo bayirashe itari yakora akazi ntabwo aho yagwa hose nta kintu na kimwe ishobora kwangiza kugeza ubu abanyayikrene bavuga ko drone bamaze kuzibonera umuti kereka izagi zikabaca muri humye ngo nibwo izajya ibasha gukubita ikibombe nko ku butaka bwa Ukraine ngo ariko ubu ngubu kugeza ubu uko bimeze kose zose ziza bazireba ndetse bamaze kuzitegurira bagahita bazirasa iyo niyo nkuru ya Kiev twabashije kubona andi makuru yose tuza gukomeza kubona yenda yo gukomeza gutera kwa Rusia muri Ukraine mu mijyi itandukanye tuba turi ijisho turaza gukomeza tuyabazanire uwiteka guhezagiriwe twabanye muri aya makuru tumwe.